nibwo gitangaza mu zina ya kandi umusazi uru murwayi wo mu mutwe ndikubwira urabona ibintu buri kumwe uzi ko ayo umubwiye ubonye umugabo wawe aje ugashaka gusubonye ni karunge niba uje kuba hano ntago uje kwakorera amabi yose n'ibipfuye amaso umva rero nkubwire fata igikapu ta umva nkubwire ndakwiyamye uba mwishantiye mbimenye ubo watinye kwa muzana noneho uretse na mutoni mbonye n'undi wo hanze nkabona uko mwinjiza muri warugo ushaka njye nzagukorera ikintu ntigeze nkora mu buzima bwanjye Ni mubyara wanje wo kwa data wacu. Yarakiri mutoya nabi. Shanga no kwa Shangazi. Yarakiri umwana nabi. Okay, yewe ndari amazi, yewe ndari amazi ntacyo. Mu by'imiryango nabi yabisobanukiye n'ubu. Ndari amazi ntacyo. Yarakiri muto. Mbazanira amazi. Nari nkiri muto nuko ari None se umusore witwa mu Mbonye yibanyita yakamwana aka superstar yakamwana aka superstar ni inyarwanda ni ikirisitu ni ko para abanyarwanda bitwa gutyo ra urabona nkatwe turi abantu b'abakomedi tuba dufite amazina ku ruhande y'ubustar ariko ubundi amazina yange nyakuri yo mu rugo banyita gasore pacifique ariko iryo zina nari mwubwiye ni izina ry'ubusitari kuko twe dukina sinema nyarwanda umukomedi numvishe n'uburyo munyibwiye wagira ngo ni filimi none se ntabwo uzi isano mufitanye na rake wadusuye utamuzi ngo mu by'ukuri ubaye iki se kandi ubaye iki uretse gato ndaje Genze bite se ka. Kuko mbona mujyanye mu cyumba se. Kira. Umusazi uri igiki? Zanambaye neza we. Ego. Eh byaremeye ko sundi mwarasenze mu buryo. Ego. Mva wambaye neza prema. Merci. Meze ute se ahandi? Sindanda kumeye. Yewe nyuma nta kibazo meze neza. Meze neza. Uzi ko wahindutse yago si wowe na bwa busatsi bwawe. Ariko menya uvuye ahandi. Twe tuzahora turi abaturage. Menya uvuye gusura nk'umuntu we. No. Ni uko ari umpamagaye nyine njye ntabwo njye nambara nabi no mu buzima busanzwe. Mbaye kinari ngo wahamagaje sheri. Ubu byankomeranye noneho ngo dutoze ushaka kuproposa we noneho ageze naho ushaka ko dukora ubukwe ubuki ashaka ko mubana se reka njye namuhakanije ariko waba uri igicucu ni ukuri ndiwe ntabwo nazabyemera muri biciye muzenzira se nahe ntumva ngo nshaka kuzagupropoza ibintu byose baba bishyushyemo kandi gusa sinzi ko nzabigira kandi noneho yabibwiye bosi wanjye bose si mwabyakiriye ati byagenze ute ko numva noneho rero kwishanika kuri bosi nawe dore umugore we aba turi inyuma ahantu hose twigiriye urumva aba turi inyuma dore ejo bundi duherutse gusohokana nyine anjyana tugiye kuganira numva ko ngiye umva aha njye guhamura umugore wanguye yaranyishe yarabona ibintu barubuka ukabona ibintu barubuka
kose kuba musoka na mu. Nu, nu, Nira mafranga kwanza ndiona Ndiona Da, guna agenda cum tutam frangana. Acum se ia taxi. Urukundo rwanjye nge ntago nahomba professor nashaka bafite abagore ijana ntago ntago muhomba niyo mutandi kumushaka tuganira ni iki cyonyine kimwe kibazo ndakunda hari ikintu ndashaka muri uru ikintu cya mbere ugomba kumenya ibintu byo kuzana abagabo hano mu rugo
niba ushaka kujya gushaka ugende ujya gushaka mujye mubonanira iyo ngiyo ariko ibintu byo kuzana abagabo muri uru rugo ikintu cyamira ngomba kuzirikana mu bwonko bwawe nuko nta rugo rwubakira mu rundi ibyo bintu bimenye Seraki ibintu mbira se byibuki ubifite gihamye n'umfite ngombe ufite gihamye ndayifite nyine uza winjiza abagabo winjiza akwa mutubu kandi wibuke nubushize nasanze uwanitse matera ibyo bintu byo mpimitambihuza bigahura hanyuma se nanitse matera ko nakubwiye ikibazo cyambayeho ako ngiye birananchanga bikanantangaza aba bagabo wari wamfatana nabo wari wambonana nabo aho gusereka mwaze ikibazo kimwe ubundi Bosco haraho yabaziranye na mama ndende Bosco se uhuru kuvuga none se uri kuvugana abo bagabo uvuga wowe ni uhuru kuvuga ngiye kuvuga engineer ehe nanjye ne engineer rero nsubiza Bosco hari ahantu yabaziranye na mama hari cyo baba baziranyeho ko nabonye babonana abona baraziranye baraziranye ngiye byo ngivyo ntabyo ubibaze mama ngiye ibintu byo kumbaza ibyo ngivyo ngo baraziranye cyane ntibaziranye ntago bindeba icyo nshaka kukubwira n'icyo ngicyo icyo mama ko yambajije cyane ntago yabazi Bosco none se yubaza mama ahubwo reka nkubaze ikibazo kimwe nawe ushobora kubiziho kandi ibi bintu mugenda munkinga mukata makorosi nzabimenye kandi nyuma yo kubimenye muzisanga ahantu habi kuki wundi mugara mushaka kumishahisha usera ki ntago mfata nkamukuru wawe none ntago ufata nkamukuru wanje se uburi hano ngo mbandi hano mba nagiye hehe none mu gihe mpari kuki utashaka kusobanura ibyo ntazi Ndegano no ugiye kumera nk'umugabo mu rugaka kano kose njye ngo haraporo Nisi ukumpa raporo ari kujumenya yuko twose rimwe Erega reka nkubwire kubana arataraye nkagenda nkajya guhiga amafaranga ndidukunde kubana cyane nkaba ntazi ibyanyu ntabwo uvuga ko hari ibyo mwagagombye kumisha cyane Erega nta n'ibintu ngubisha ko se kubizi naguhisha iki koko Ugurumva icyari ikintu naguhisha n'ibintu byanjye byose uzi nkubwira Ugurumva icyari ikintu naguhisha None utangiye no kumbangamira ngo abagabuza namwe Oya ibyo byo ni wowe uri kubizana kandi simbi subireho ahubwo nibyo uri kuzana uri kunjijisha kugira byibagire umva nkubwire ibyo ngibyo ndabizi ko nta rugo rwubakira mu rundi ariko kandi nawe ntukambangamire umva neza erega uko ubushaka umugabo niko nanjye mba mushaka kandi ikindi cyo muzana mu rugo rwanjye ahubwo nzumba inzungu umugabo wawe yabimenye ko hano haje umugabo umvise neza ngo ngwikiye ubwo se wajya kwivamo nivamo ibiciwe uramenye Nivamo erega yavuga ko twananiranye twese ubwo se wajya kwivamo niyo mpamvu nyende ko kwiyama ugende umusanga iyo ngiyo mukuri mugihe nari ikosora nyine nawe ntuzabivuge ibyo uri kubibwira nde ndagusutuzura usutuzande wowe kwasohokana cyane rwose kwasohokana generashatse ndi umudamu uri umudamu ariko waruzi yuko hari izindi imbaraga zirenze imbaraga zimeze ute ngo zimeze ute zutazi nyine umenya yuko wowe ngo ndaroga wowe uri kimira imbere yangira umwana imbere yange wumvise neza ibyo nzowe ntabyo ubya nta sorry ariko ntago ngutse wumvise ibyuzi ntago ibyo nzi ntago bizi wowe mwaba nasa ushobora kunyihinduka nabite Genda mvugane nawe turi abantu aba babiri usibye na super nteruye ndagira ngo mvire mu rugo rw'umwana ugende utaha reka guseka ibyo nkubwira no kuri nge nta mikino ndimo ntabwo ushobora kuza kubangamira umwana wanjye hano muri uru rugo ibyo urimo hakorera urabizi uru ni urugo rw'umwana ntabwo ari urugo rwawe ugomba kugenda ukajya gushaka urwawe ugafata ibaga yawe ugasohoka ukagenda ariko mama usibye ko hari n'ibyo wirengagize ibiki ngo ibiki ibiki nyine ese reka nkubaze ikibazo kimwe ngiyewe nigeze nzana nawe urataha nigeze nzana nawe se ntabwo twazanye ariko n'ubundi uko wizanye uba ari kunakusohoka ugende wijyane uransohora ngo ntahe urwo rugo rwawe uyobewe iyo ndurimo uyobewe imiguruko ngirana nawe ndabwo wambwira ngo jewe ngo nsohoke ngiye ngaruke mu rugo rwawe ntago nsohoka mbere ahubwo wowe jewe ahubwo uri muri urabangamira abantu muri uru rugo ntago urabizi neza ko uri kutubangamira hari umugabo ndi buzane hano mu rugo se ahubwo wowe uzane umugabo mu rugo rwaraki umuzana nkana ariko bishobora kuba byarakuriye bikagukora byara nandiye cyane hano ni kwaraki ntago ari kwa muri ariko ntago ari iwawe Ni kwara kayiko siwa. None se ni wowe. Nge mfite icyumba cyanje nakuye ku professor ntakigeramo. Narakubwiye ntaga akigeramo. Icyumba cyawe. Kwande bampaye. Kwande kwa iwewe se? Aha ni kwa professor hakaba kwara ke ntago ari kwa Mutoni. Niba uje kuba ahantu ntago uje kuhakorera amabi yose nibipfuye amaso. Umva rero nkubwire. Fata igikapu taha. Umva nkubwire. Urataha. Ndakwiyamye.
nongere ndakwiyamye inshuro eshatu ndakwiyamye inzira yakuzanye ibari yiguherekeza ushorera ibirenge utumo kugenda aha ngabuka kuri no kubangamira abantu erega ubundi gwiciye mu bakwe igihe kingana iki numuko wanje nyine no kwe wanje nyine hari umubyeyi wigeze ubona wicara mu bakwe eh kubera iki ushaka imisi ingana gutya ingana iki ajya mama nawe urabangama kandi urana rero none urashaka kumbwira ko ari utabanga muri uno udashaka kubangamira ari ariko reka nkubaza kandi kantu gato nari nibaje akahe kantu mbaza ubundi urijya kumbwira umbwira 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 ngo tuziranye hehe ubundi boss kwa muziranye hiki umuzi hiki muraziranye urambaza ko nabonye umumbaza cyane nguri uramuzi uri amuzi wewe wamuzi hiki ndashaka kusobanurira ese nawe mwamwaryama aba nakoze urimo ibyo kumbaza ngo turaziranye urambaza ngo turaziranye se ngo bihinde ngo bigende na mwaryama yabakecho muri imizi muto ntukanyubahuke kibazo cyawe uhora unyubako igihe cyose none se kumbaza kandi kwa mugize hikibazo iyo mubwiye amafuta ukora ntago ushaka kumva umushaka usende cyane ubwo birenze nayo eh ubwo ushatse kunyita ingurube ntago ushaka kusenyera rake so kutahe ubwo sarije nawe uwamusenyera ninde njewe bangaha baranyemeye aho barakwicaranga ahubwo wowe genda kuko tubaye imiryango inge muri uru rugo wowe ushorera ugende uva hangaha wamukose muto ikibazo ufite ni iki umaze iminsi ufite iki kibazo kwanza mbere na mbere bire kuvuga nibindi bintu byose meze umbi 1000 wagiye kureba wara wagiye kureba urangije urujya kuyaryamana naye awe kandi njye wayagutumye Uru kuzaka amafaranga gusaraga ubuziri kuba byagoranye byarakunze se Biki ba byagoranye ubwo Aha Ah bidu Byaranze Mereza ariko Ndagwereza iki se ko amafaranga nagiye amafaranga nagiye kurashaka biranga nageze yo Biranga gute Byanze gute Ura ni umukozi mwaze hise kari sasu nagiye kumwaka amafaranga arangaruka nanza nayo mibare myinshi cyane None nanjye nangiye kubwa byinshi mbone mibare itangiye kuzama ibiharwe ndamwihorera Ako aruzi nibindi byo ntago binde ugura yishaka aho yampereza ikindi cyakabiri ni gute wagiye kumubwira ngo ninge wagutuma uratekereza ufite amazi mu mutwe bimeze bi uramugura ngo mwaza gihe wowe yajyo no none ni wowe kubwira ngo uvuga ngo ninge wagutumye nanye nashidute byabaye kwa mu ngo ngwije bishi cyane ese umuntu wawe ntago uzi kukontorora upfa kuvuga gusa mbese nibiri hanze uya naragiye ibanga nicyo wibagiwe aje no kanu kiri kwishatse nawe uziko nawe afa barabakoze barabavyumve nyinurize zenye nawe babyumve ibintu kwa nta muntu w'umugabo wakora ibyo bintu n'amajuri akubundi ugitaze zenye bagakanya gakanya uhise wibagirwa ko nigeze kuba umugabo wawe narabyibagiwe nyine uri nyine ndise n'ubundi bona nkibyibuka njewe eh uretse za kuvuza ubyibuke ariko aho uzabyibuke ntabwo uzajya kubyibagirwa ibyo tubyihorere kandi ubwo ndi no kukubwiriramo nutikosora uretse uzareba Ni gute uza kuryamana na mutoni wanje? Uza kuryamana na mutoni wawe? Kubisubiramo. Urumva bigutunguye? Ako gumbu bazo mbaza n'icyo wakakimbajijemo. Nta kikubaza. Ukimbaza nkande? Ahubwo ni gute utinyuka kuzi wanje? None ukaza gukora amarorerwa nduzika ari amarorerwa. Uziko nta shano ugira? None se wibagije ko je wanyaze? None niba narakwanze ibyo bihuriye he? Wanyaze sinari umugabo wawe. Kuba warantaye se bivuze ko nanjye naburunyemera. None kukwemera ni gute umuza ni wanje nta wawugira uba mwishantiye mbimenye ubo watinye kwa muzana urushyamo none uretse na mutoni mbonye nundi wo hanze nkabona uko mwinjiza muri warugo rega nago nishimiye kuba wubatse na wivu ubu bakajya profesa nago mbyishimiye habe na gato bivuze gushaka kunsenyera rero nshaka ahubwo bivuze ko bigeze kure vuga ngo bivuze ko bigeze kunsenyera umva nkubwire wagize imana sinahagusanga amaguru nayavuna umutwe nka wusandaza wenda ukagenda ukamba kamba umva uri muri company amabuje ariko ndabizi ndi mu bakozi boss yize ikindi kihariye noneho buriya boss dufitanye igihango igihango kimeze ute rega nagashobora kungura muri company none atagukura ahubwo uziko nagahenge ufite ari ukubera njyewe sawa noneho ugiye kubigerageza urebe noneho ngo ndarwatse neza ibyo nashatse nkabigeraho dushyireho agapingane sibyo urebe ukuntu umuka umva umunsi nagusutuje nibwo uzabyumva ukazajya ubura ahantu njyewe mbura cyangwa buriya ugira ngo kuba warakoze biriya nkaceceka nkakwihorera ndinure ujya wese urushyamo nageze muri kampani urukonera ubwoba se cyane ubu uri kumpanga njyewe mfite uruvugiro mfite uruvugiro kuko do boss mufite gutyo ubu nigira kumuyobora none utari urabure do umufite gutyo se muziyenzira binyuze kuri inde nasi byiru dupangaje nawe urazi